quando funzioni magari accende della funzione macchina qui per il giacino di noi da prendere là non basta non dire ma perché più la decimale io ho raggio secondo come si sono e mi dice quindi di la di tecnologia bisogna di mandare a tana mua narom tagatifu nagasa ni mana yacu utanga ubuzima ukaba n'umugenga w'amateka tuje kwibuka no gusabira abavandimwe babyeyi n'inshuti bazize jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko abaguye hano n'abashyinguye hano bifatanyije n'abandi banyarwanda hirya no hino muri iki gikorwa cyo kwibuka nyagasani tuzi ko nta muntu wihitiramo ahantu avukira ababyeyi bamubyara cyangwa umuryango n'ubwoko avukamo twemera ko ari wowe ugena umuryango twese tuvukamo ukurikije umugambi ufitiye buri muntu niyo mpamvu tubabazwa cyane n'abavandimwe ababyeyi n'inshuti bishwe bazira uko bavutse none rero nyagasani turabisaba ngo ubakire kandi ubahoze aba bavandimwe twibuka ngo bakire mu bugingo bw'iteka tuje kubagaragariza urukundo icyubahiro n'agaciro bakwiye tutashoboye kubaha bava muri ubu buzima wowe waduhishuriye ko wazanywe no kugira ngo bose bagire ubuzima ubuzima busagambye kandi ukwemera nubwo yapfa azaba biteka turabasabira ngo bakire baruhukire mahoro turasabira abapfakazi imfubyi n'inshike basigaye turabasabye ngo ufashe abahemutse bagahekura u Rwanda kugira ngo bashobore kwicuza no gusaba imbabazi babane n'abandi mu mahoro bubaka aho gusenya natwe twese udufashe kwiyunga nawe kwiyunga n'amateka yacu no kwiyunga n'abavandimwe turagushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu utuyobora mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge kandi ukomeze ukurikira abayobozi bacu kugira ngo udufashe kugera ku isanamitima no kongera kurema umuryango kugira ngo dushobore kubaka umuryango ukize hamwe bityo ibyabaye tutazongera abana bacu tuzabasigira umurage w'ubuvandimwe amahoro n'iterambere wowe wagize uti ndabasabira kugira ngo bose babe umwe nk'uko njye na data turi umwe babe umwe muri twe udufashe kubaka umuryango ukubaha kandi uguhesha ikuzo abo bavandimwe ababyeyi n'inshuti twibuka nyagasani yubahire uko ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro nyagasani ubahire uko ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro nyagasani ubahire uko ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro izina ry'Imana Data na Mwana